Unakoze biki? Eh? Nese uranyihakanye, ndagwambwe ko mfite amatako meza, kumbe warambesha. Allahu Akbar, wowe! Eh? Ukareba n'izi ngutiya koko, warangiza ukajya kuzamura. Njye kakubwiza ukuri. Ndagwangwaze ku kibuno ukambwira ngo mfite ikibuno cyoroshye, ngo nakinnyo, ngo nakinnyo, warambwira Wowe! ngo mfite Ugira ikize kuri sabizaza yigendera, ni amabuno. Eh, ni amabuno. Ni Ni amabuno, mabuja, ni amabuno. Jya mu nzu, ujya unegurira ibyo kurya. Njye mu nzu? Wiguma amabwire. Nta soni. Tumusigane. Mugezemo ngahe? Umva ngo ubwire rero, njyewe Tereza ndonda agafu kivugwavuga rimwe ndomwaga njye, noneho waranambohoteye. Tereza, Tereza, nta mukobwa noneho yagiye. Tereza, Tereza! Tereza! Yeee! Ngwino hano. Ese wari wagiye? Eh? Wari wagiye igihe nagomba? Nagiye gusura Korodina, wa mukozi wari hepfo. Eh, agakungu wagatangiye? Eh? Watangiye agakungu? Uzi ko ndabatekaga neza? Eh. Mabuja, reka nkubwize ukuri pe, ndagutekaga, ndagutekaga. Bajyaga ifi ugumunsi, Wowe wagiye ejo bakarya isambaza, ejo bakarya inyama. Uzi batekaga ibishyimbo nabwo bunyobwa bwa hano iwanyu? Oya pe, ahubwo hari igihe njyaga kumufasha koza amasahani, nkazaje ndakokonoza. Ndabonye iyo nda yawe i Kigali nta nda nini zihaba. Wowe ngo iki, bararogaga? Genda gake. Nese mabuja, wabitekerezaho nawe ugateka isamaki iri joro? Ese untegeka ibyo nteka? Eh? Untegeka ibyo nteka, ibyo nteka wampaye amafaranga. Wowe ngo iki? Wampaye amafaranga yo guhaha. Wowe iki? Eh? Ntabwo untegeka ibyo nteka. Eh, ndongo utegekaga wa mugani, ntabwo ngutegekaga. Niyo naburara ngicwa n'inzara, ngicwa n'agahinda, n'ubundi wacu najyaga ibijumba ndakibaza. Ntabwo uzaburara. Eh? Ntabwo uzaburara. Erega kurya ubunyobwa bwa buri munsi bimeze nko kuburara. Ibyo biba bihari ubu. Eh? Ibyo biba bihari. Eh. Urya ibyo ubonye, ntabyo uba wahashye. Mabuja, nashaka kuja kugurisha urujipe njashi yanjye yashaje, ni kugira ngo umbembe. Izi jipe bazikurogeyemo? Eh? Bazikurogeyemo? Yino yacitse umukaba, ndi wareba umukaba gwavuye. Ntabwo igihe cyo kwembwa kiratera. Na tike yakuzanye nturayikorera. Kandi warambwiye ngo uzaje uranyitaho, ngo umpereze amafaranga n'ukwezi kutarapfa. Njya nkwitaho, ariko ntabwo ari wowe ubintegeka n'ubinsaba. Njyewe ngomba kubyibwiriza, ibi byo ukeneye nkabireba nkabibona. Yego sha, yamenye amafaranga umugabo wawe yambaye ngo agacakira. Eh, yaguhaye amafaranga y'ikizi? Wowe. Yaguhaye amafaranga y'iki? Ko kwiyitaho. None urasaba yandi? Yambwiye ngo mfite n'amabere meza. Ambu? Ngo mfite n'ikibuno cyiza n'akaguru keza. Ngo umugabo wanjye yakubwiye? Eh? Uvuze iki? Yambwiye ngo mfite amabere meza y'imitemeri. Ngo ufite amabere meza? Eh? Ibyo yabikubwiye gute? Nese mabuja, kurakaye? Nibyo byakuzanye hano? Erega ukuri kuravugwaga neza. Niba ufite amabere ameze nk'ay'amasogisi, iryanjye rikaba rigihagaze, uragira ngo mbizire? Eh, Eh? yabikubwiye? Ndakwicana nawe noneho uyu munsi. Mukumbabaza. Yawe yambwiye ngo mfite n'itako ryiza rero ne ukuri kuravugwaga neza niba. Tereza, nakubwiye ko mu bintu uzirinda muri uru rugo uzirinda umugabo wanjye. Neza umugabo wawe namugize ute? Hey. Mubaze, mubaze. Ntangiye kuguha amafaranga ngo ufite amatako meza aho. Koraho wumva, yarambwiye ngo mfite n'ikibuno cyoroshye. Ah, nizo nyaza mbi zawe. Ariko rero bino bintu ngiye birambiwe pe. Eh? Mba ndi gusari urusaku, mba ndi kumva mwagiye mumbabarira. Bose we, mabuja bagiye Wowe usakuza kunyica. buri kanya, ubuze amasaha nakubuza ari. Ngo kubera ngo mubwiye ngo wangoze kwiberera, ngo ko wamubwiye ngo ukunda. Zibaho wagicucu. Ibyo nari ndi kumubwira, none ava agiye kunyica rata bose. Unakoze biki? Eh? Nese uranyihakanye, ndagwambwe ko mfite amatako meza, kumbe warambesha. Allahu Akbar, wowe! Ukareba n'izi ngutiya koko, warangiza ukajya kuzamura. Njye kakubwiza ukuri. Wawe ntabwo ngwaze ku kibuno ukambwira ngo mfite ikibuno cyoroshye, ngo nakinnyo, ngo nakinnyo warangiza Wowe? ngo mfite Ugira ikize kuri sabizeze yigendera uyu muntu. Biza wigendera, kumbe warambeshya. Amabwire ntabwo ari meza. Iki ikintu ushaka bakigubureka gusakuza. Uri kumbe njye nagukozeho. Wamuhaye n'amafaranga. Uribagiwe. Reba ngana, reba hano hantu urabona ari hazima koko tuvugisha ukuri. Wagira ngo Ugiye haciyemo guterura aya imyambi. maguru wowe. Afite ingufu, wagira ngo haciyemo imyambi, wagira ngo ararasanye. Singubeshye, reba, reba, reba ziriya nkovu. Biriya nibyo ubonye, biriya nibyo ubonye. Uzi hagana ngaha gutya usatira ku kibuno gutya kuntu uza kureba. Iki? Kuramo inkweto arebe afite amano atagize. Ni Ibyo amano. wabibonye ujya he? Afite amano se nibwo karaba buri munsi hano. Ibyo wabibonye ujya he? Nafite amano se nibwo. Kandi nawe urakabije. Ni wowe nkunda. Nkunda. Tujye mu nzu tuvuge amabwiriza. Genda ugatinyuka ukajya guhenurura zino. Urugo rwanjye ntabwo warusenya, ntabwo byakunda. Kumbe bosi warambeshya. Njye ngubeshye ngira ko unabonye nawe. N'ukuntu nkoraga kwibera buri munsi sha, uretse ndaza kujya ku Niba nkajya ni ihohoterwa, ni afite ihohoterwa. Amabere atanga ibere rimwe nta moko rigira. Akantu uri kuvuga amagambo menshi kugira ngo urugo rwanyu rusenye, ntabwo bikunda. Ibyo bintu byakubwiye nibyo, ngo mfite imoko imwe. Iyindi se yagiye he? Yagora. Nyine ubwo yagize ngo ni uruhungure, ariko iyo yageze imbere irarucira. Nakubwiye. Wabibonye ute? Wabibonye ute? Yarabibonye. Ntabwo wabimbwiye koko. Ntiwumva se ibyo umwana avuga ni ukuri? Warabirebye, warabirebye, unangora ukoraho umba n'amafaranga. Ntabwo wavuze ko afite imoko imwe se? Amafaranga namaye kare kugira None basi se arakubeshyeye? bashyiraho utuntu akona k'akagori basi wenda kagomba gusanisha n'inuze iyo afite nyine ku ruhande. Abakobwa bajya mu mabere y'abakobwa. Ntumbeshe. Iki nigeze ngukuraho koko tuvugisha ako kuki ushaka kunsenyera kwa Warambwiye ngo mugore. mfite n'amanyogorosho ajya amanyo ni amakimabuja. Ni amabuno. Eyi, ni amabuno. Ni Ni amabuno mabuja, ni amabuno. Jya mu nzu, ujya unegurira ibyo kurya. Njye mu nzu? Wikumva amabwire. Nta soni? Nta soni? Uyu mukobwa ubona hano nta kindi kintu cyamuze muno rugo ni ukurusenya. Yarampize arambura, yabona nsohotse gatoya akaba araje. Mabuja, ndagara wanyigurira ku Gisenyi, ino nari mbazi, ino ntabwo nari mbazi. Ubusararizwa n'ubusa. Ahubwo Korodine yambwiye ngo agiye kundangira akazi mu mbemba ko ngejejemo nigendere. Bayakabonye mu 15 musigaranye. Mugezemo ngahe? Umva ngubwire rero, njyewe Tereza ndonda agafu kivugwavuga rimwe ndomwaga njyana nawe waranambohoteye, uzi njye sinakujana kukurega kuri polisi. Mubwirinda ntimuvugana ngenda. Urahunga iki? Urahunga iki? Umugabo wawe ibindi aba yakoze, dore uko. Tere, ceceka, ceceka. Mbwirira imbunyera udufaranga nigende. Ceceka, ndayaguha amafaranga. Cyangwa se Humura, humura, ushobore humura. Cyangwa ushobora umureka mbere umugabo wanditse akanyirongorera, ubundi nanjye nkagira urugo nkaba nk'abandi bakobwa. Tere, ntabwo ushobotse, ntabwo ushobotse. Waje hano gukora akazi, ntabwo waje gushaka umugabo wo muri uru rugo. Iyi saha, uyu munota singukeneye hano, unsohokere mu rugo, kanzane n'igikapu cyawe. Mabuja, mbabarira, wambabarira, nivugiraga pe, nivugiraga umunwa gwanjye guranzenyeye. Mabuja, mbabarira. Fata ibyawe ugende. Mabuja, mbabarira nubwo. Amafaranga ndayohereza nyoko. Genda, singukeneye. Waje gukora akazi, ntiwaje mu buraya. Urarira se? Urarira amata? Ndakazwi mwana.